Yego. Muraho, tuti. Ayo mbyutse nsuhuzanya n'umutima. Mana, amandazi se nangahe? Mana we, ariko mana we, waraturengeye. Amandazi tusi sha mayi mwihahira kuri makeya. Amandazi no reba, bro, man. Ririndazi. Ino rindazi urizi, umwana waririye agira ubwenge. Mana yanjye, amandazi meza cyane, ariko tusi. Bayasanga kuri tusi. Kuri oye, bamwita Tusi wa Tusi ya aranakopa, sibyo tu? Nuko pasi. Ya, anakopa, tujya no kukubura hariya. Tugenda twagiye. Nta kibazo, amandazi yo ndayishyura. We n'ubwanjye paki harahiye we, kuzi ko amandazi ushobora kuyarya ugasinda. Ngenzi umuntu wariye amandazi arasinda, akajya yego akubita abana. None umugabo nzi nyenya, umugabo mani yakongera umuntu ukora ibikorwa, akunda gusenga cyane, mani yanywa igikoma nyenya kikamukoma, igikoma kikagenda kikamuzunguza, kikamukoma we, kikajya mu maguru, kikazamuka, kikajya mu mutwe, yewe data we, igikoma kikazamuka, umuntu agasinda, akajyana mu rugo akababogisa abana sha. Akagira gutya nyenya akababogisa. Shata, uraseka ku isi warahageze chérie, nkubita iyo fanta dore bose aba Oxygen TV Show yica n'igabura, turarya, turanywa, badusanga no kuri teru tuvugana. Ubu harimo abantu benshi batazi ngo G-Taff abahemba muri appartement, inzu y'180,000, nituma mu nzu, nyara mu nzu. Yego. Wowe nyara he? Yenyara mu muhanda. Wow. Uriya kutamubajije se wabanya. Usene se uraninajyo, hano hari abana b'amanagiwa mami. Usene n'uyu mwana uyu ngo uzaba overall, we usimurari niba ari abana ku isi ninya. Usene no mpete kuzi ko yaba nanyegere ndi bazo no mpete yanyegere ko kabagisa koko ngenda atangiye komorana ngana n'uyu mwana, ariko nyuma y'ibyo kubikora nuko nese mbireka. Nuko bagufunze ugahita ubivaho. Sinshaka no kuzongera kumva biriya bintu. Mvugira ngo amen. Irindazi rira. Mvugire ng'Imana, Imana, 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 mvugire ng'Imana, Imana, Imana, Imana. Ariko atari ku Imana. Ariko nyine ndirimba akaga kose uvuga ngo akaba akabonye mana we, nyine akaba akabonye mana we, nyine ntabwo yabyemera cyane, ayo akaba akabonye mana we. Pi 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 cyu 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 cyu. Ubwawe uza ufashwe n'ibiki, akaba akabonye mana we, uzanyemo amakubita kuri ka uza kwihana nimugoroba kugira Imana ikubabarire. Chérie, fungura fanta. Chérie, umugore wawe cyuma ari umugore. Nigeze mbona umubebe twarahuye, pepi yari umubebe nyine birekuraga bya danger man, tumaze guhura man akubita icyuma nkwa n'amabuye, arangije aragenda yo aruma we. Mpereza koko. Aruma we mana, ngajya ashaka ibyo ashaka nkabibura, arangati nanyweye icyuma, ndavuga n'abazima bagira gute bashye. Toka dayimoni. Toka. Ishyushye ikonje, masitiro ishyushye nta kibazo. Mukobwa mwiza Chantal, ndagenda umuteganya kuri mukobwa, ndashaka kuzamura muri summer ejo bundi mu kwa munani. Ugatsindira iyi botike ye. Ya, nkayitsinda, kuko urabona ko n'ubundi nta myaka 100 mbebe nko mbavuga arimo kojije karita nabamufashe, ariko buriya najya nza ji agahita ampereza fanta, pfugamira amandazi, pfugamira inyange, pfunganywa amazi, mukojeje karita wabyicuza benshi, nawe ntabwo yabyemera, ntabwo yabyemera, ariko ntabwo azaza kubyemera ewana. Yeah. Ndi kumwe n'umwuzukuru wanjye. Wari uzi ko nsigaye mfite umwuzukuru? Mama wawe se wari he? Uyu ni ukuvuga ngo uyu ni umwana w'umukobwa wanjye. Agakobwa kabyaye kakiri akana. Mana. Uziritse ukora isuku ku iseta yawe. Baragiye barakegera baneza umukobwa inda, baranjyambya ni umwuzukuru wanjye ninajyuwa. Mana, ni umwana w'inyamirambo. Hehe, inajyuwa we. Hajya bakwita ni gute umwuzukuru? Ni Prince, bamwita Prince House. Ni umwuzukuru wa G-Taff bro. Ese Oxygen. Wari uzi ko ibintu umuntu ashobora kubikora gutya? Twebwe dukora amasuku, musa dukorera. Rimwe na rimwe tugakora ibintu nk'ibi ngibi kugira ngo bigende neza cyane. Ariko uba ugomba gukora isuku ahantu ukorera ku isezi. Yeah, kugira ngo nyine bigende neza. Iyo ndangije mpita nywa n'agafanta kugira ngo nduhure ubwonko. Wabonye umunyamakuru abigize umwuga. Undi nywera ka mukaru. Yeah. Eh? Nibyo njya mbona ngiye bintu respect afande. Akubita agapafu. Iyo nkuze turasangira. Nikabonye ku iseta Gitafu. Aha ngaha niho Gitafu bari kudodera Bahita inkweto. ku Kishaba. Eh? Hano bahita ku Kishaba no kwenda turashaka kuzashaka umuntu ukora design tujya kuhamena amazi. Urumva niyo mpamvu hano hantu bahita ku Kishaba, akaba ari mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Niboye. Ni ahantu heza cyane, haba managiwa, haba abakobwa beza. Buryo bakugwesha n'icyaha bitarenze iminota 15. Uraza kureba bijye kuba hano hantu urangirika, haba ibiremwa, haba abakobwa beza. Noneho hari ahantu bajya kuhereza, ahantu bita muri sida ya mbere. Ese urahaza ahantu bita muri sida ya mbere? Wapi? Sida ya mbere, ahantu bita hariya bayita muri Cosmos. Fuck, mbega ahantu we hararenze bro. Ariko nyine reka dukomeze imirimo n'iki n'iki. Mba ndi kumwe n'umwuzukuru wanjye, dukora imirimo ibintu nk'ibi ngibi kugira ngo turebe ko twatangira. Ko Gita, uzi ko ariwe mugabo mbonye wikorera amasuku. Wajya ushaka umwana akagufasha. Reka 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 reka. Hmm? Ntabwo nabyemera. Uzi impamvu nabyemera? Ubundi igihe cyose umuntu mukuru nyine aha urugero umwana. Umwana yego nibyo ashobora kubikora, kubanza umuhe urugero bwa ati njyewe why not, kubera iki njyewe sibyo, it's me. None nimara kumurabura umwana uhita umuha urugero, ukore ufate umweyo akubure. Ejo nani ushobora gufata umwuzukuru wanjye bamwita Prince House, byagize gute hahiye, dukomeze show.